Yego nkuko mubizi rero twari kuri Rwanda Forensic Laboratory cyangwa kuri moruge y'ibitaro bya Kacyiru nahamaze kwakirwa umurambo wa nyakwigendera Gogo Gloriose. Iyi kipe rero turi kumwe hano nabo bari kumwe nawe ubwo yatabarukaga aguye hariya mu gihugu cya Uganda aho yari yagiye mu ivuga butumwa. Turagira ngo tuganire nabo abantu basobanukirwe gatoya none babivugira mu Rwanda n'ubundi bagiye babivuga ariko bakabivugira hariya Uganda, basobanukirwe urugendo uko rwari rumeze, uko rwagenze, uko yatabarutse ndetse nyine nuko gahunda ziteguye kugeza ubu ngubu. Nkuko rero umuryango wa Gogo Gloriose ndetse na timu bari kumwe batoye Bikemu ngabari we uri buze kuvugana n'itangazamakuru nubwo mubabona bose, reka tumwakire natubwire nyine uko urugendo rwagenze ndetse nuko Gogo Gloriose yaje gutabaruka kugira ngo abanyarwanda babisobanukirwe. Yes, ashimwe cyane. Mwanyemerera tukatangira dusenga Imana. Data twese uri mu ijuru, Imana nziza, Imana ikomeye, Imana itabura guseruka mu byago no mu makuba. Ijambo ryawe rihora ridusaba kugushima mu byiza ndetse no mu bibi. Aka kanya turi hano dushima kuko ikintu ukoze kuri twe aba ari cyiza, nubwo turira, nubwo amarangamutima tuzamukana, ariko mu mugambi wawe harimo ibyiza gusa nkuko buririmbyi yabiririmbye. Tuje hano ishimwe rya mbere dufite nuko warinze ubuzima bwacu twebwe abagihumeka. Ntabwo nabona amagambo nkoresha mvuga ikintu ukoze, ariko umutima wanjye uragikurura ndetse uragishyikira cyane. Sinzi niba nabona n'impapuro nyandikamo. Turi hano ngo tuzirikane urukundo rwawe. Wakoze ibyo watekereje gukora, urangije ubikora nk'Imana. Ntitwakubaza ngo why you did, ntitwakubaza ngo ushimye ko bigenda utya wabihinduye. Uri Imana itavuguruzwa, ushimwe ko wabyemeye. Waraturinze turi muri Uganda, ni urugendo rutari rworoshye namba, ni urugendo rwari ruvunanye. Twebwe ba nyirarwo turarwumva, turumva n'imvune byadutwaye, ariko icyo dushima nuko wahagaranye natwe muri byose. Komeza ukore protokole neza y'umugeni wawe, twiteguye kumuherekeza. Ushimwe ko wantoranije ugatoranya abagenzi banjye, ngaba ari gushyira umugeni mu biganza agataha ari kumwe natwe kuko wabihisemo. Dufashe rero muri aka kanya ibyo tugiye kuvuga n'ibyo tugiye kuganira ibibe inkuru nziza iherekezo watashye. Mu izina rya Yesu Kristo tubyambaje urakoze, amen. Muraza kunyihanganira muri iki kiganiro. Ijambo rya mbere ni ryo kubashimira nk'itangazamakuru ry'u Rwanda ndetse n'ibindi binyamakuru bishobora kuba biteraniye hano uyu munsi wa none. Njye nitwa Bikemu wa Yesu, nitwa Bikorimana Emmanuel, uzwi nka Bikemu wa Yesu ku mbuga nkoranyambaga. Nyakwigendera Musabyimana Gloriose wamaze gutaha cyangwa se Gogo, muri team management ye ninjye wari uhagarariye itangazamakuru ndetse n'umuziki. Ariyo mpamvu ari njye ugiye kuvuga cyangwa se gusobanura inkuru yo gutaha kwa Gogo, dore ko byamaze no kwisobanura twabivuze kenshi. Ahubwo nyine tugiye gupuenta tuvuge Gogo uyu munsi ari he, Gogo azashyingurwa ryari, hehe. Nicyo kintu tugiye kubasha kuvugira imbere y'itangazamakuru. Muri iki kiganiro rero ndi kumwe n'uruhande rwa Uganda, twazanye kugira ngo nabakomeze basangiza amakuru kuko Uganda ni igihugu cyatubaye hafi cyane aho umugeni wacu yatahiye. Itangazamakuru rya Uganda ryakoze akazi kenshi cyane. So I want you to interpret what I'm saying because I don't want to text Ugandan people. Nk'itangazamakuru ryo mu Rwanda twishimiye kwakira itangazamakuru rya Uganda rihagarariwe na Fred muri aka kanya. Fred, ni karibu mu Rwanda. We are here to welcome Fred. You are most welcome from Ugandan side. Uyu Fred yatubaye hafi muri Uganda. Fred has been with us in Uganda hakimara kumenyekana inkuru yo gutaha kwa Gogo. after the sudden news of Gogo.
uyu Fred ni promoter w'abahanzi benshi bamaze kumuca imbere barimo na Butera Knowless. Fred is one of the promoters that have worked with artists, including Knowless. Ibitaramo byinshi byo muri Uganda niwe ubikordona. Rero natwe yaraturebye nka team Gogo adushyira mu maboko yaradufasha. Fred is a promoter and has been hosting different nights or events, and it is in the same line that we managed to meet Team Gogo. Ubwo rero Fred yatubaye hafi hamwe n'umunyamakuru bita Bruno K. That I managed to be with them at the same time with Bruno K. N'abandi banyamakuru muri Uganda badufashije ntavuza amazina Imana ibahumugisha. And other artists, he has not mentioned the names. May God bless you. Ibi tubivugiye ku butaka bw'u Rwanda kugira ngo nabo turekonese umusanzu wabo baradufashije cyane. I'm talking this on the land of Rwanda, and we want to thank you so much, people of Uganda. Reka nze ku nkuru ya Gogo. This is the story of Gogo. Gogo Gloriose ni umuririmbyi waririmbaga indirimbo zo kuramya no guhimbaza Imana. Gogo Glorious has been an artist who has been praising God. Umuririmbyi ukomoka mu karere ka Rwamagana mu murenge wa Fumbwe. A musician from Rwamagana at a place called Mubumbwe. Fumbwe. Gogo Gloriose ntabwo yari umuririmbyi gusa yari na doctor. Niko nge mwita. Gogo has not been just a musician, but I may call her a doctor. Kubera iki mwita doctor? Hari benshi yaruhuye mu mvugo ze. Why do I call her a doctor? There are many people that she managed to heal. Hari benshi ahari yarinze kwiyahura. Sorry? Hari benshi yarinze gufata ibyemezo bibi ku buzima bwabo. There are many people that almost wanted to commit suicide. Hari benshi Gogo yatumye bagira icyizere ko nta hantu kure Imana itakura umuntu nta n'ahandi kure Imana itageza umuntu. There are several people that Gogo gave hope of life. Ndatangazwa n'ijambo rikomeye Gogo yambwiye haburi cyumweru ngapfe. There is a word Gogo told me a week before her passing. Naramubajije ngo Gogo ni ikihe gitangaza ushima Imana ku buzima bwawe yaba yaragukoreye. I asked Gogo, what kind of miracle did God do for you? Yaransubije ngo namaze gusobanukirwa ko Imana itarobanura ku butoni kandi ko nta hantu kuri Imana itakuvana umuntu nta n'ahandi kuri itamujyana. That God is a fair God. Kurobanura mu gitamute. Katonda tayawula. Let me speak it in Kiganda. It's okay, kale. Iryo somo Gogo araridusigiye. Gogo has given us a lesson. Dore inkuru ya Gogo rero y'ukuntu yatashye. This is the story of how Gogo died. Ndashaka gusobanura iki kintu imbere y'itangazamakuru kuko nabonye hari abari kugisobanura mu buryo butari bwo kandi ari umuntu wacu twariho ataha. I want to explain this so that the media can understand, because we have had a lot of rumors. Ndashaka kubigira clear. Simbivugisha amarangamutima gusa ndabivugisha na document z'abaganga. I'm not just saying by words, but I also have documents. Gogo twavanye mu Rwanda ariko wa kane nijoro bitariki ya 30 niba mbyibuka neza twerekeza Uganda. We left Rwanda on 30th, I think it was Thursday, going to Uganda. Twari tugiye gukora umurimo w'Imana muri mu karere ka Kakumiro district muri Uganda. We had gone for a gospel mission in Kakumiro district, Uganda. Tugiye twaragiye hari videos bigaragaza kuri channel ya Gogo Gloriose. Gogo umunsi wa mbere twabonye ibintu bikomeye bitwereka ko Gogo ari kudusezeraho ntitwabimenya. Umunsi wa mbere wa crusade. The very first time of the crusade, there are many signs that we saw into Gogo, which manifested her like saying bye. Gogo yabyiniye Imana mu buryo budasanzwe abantu mwarabonye kuri social media. Gogo atambira Imana bigera aho afata inkoni akajya agenda kubita banze kubyina akabazana kubyina. Ibyo ntanze ko cameraman abyerekana icyo gihe. Gogo praised God in a way that we never expected, and which was unusual of what we used to see her praising God.
uwo wari umunsi wo kwa gatanu w'igiterane. It was the very first day and Friday. Aha, ku munsi wo kuwa gatandatu Gogo yagarutse mu materaniro aririmba, twanze ko akomeza kuririmba cyane, musabira iteraniro ko bamuha indirimbo ebyiri gusa, kuko kwa gatanu yari yakoresheje imbaraga zo guhimbaza Imana. Ndawatumanze naruhuke aririmba indirimbo ebyiri gusa, ntizari nyinshi ku muhanzi abakora umuziki murabyumva. The next day Gogo came back for performance, but we did not allow her to do a lot of performance because the previous day she had done a lot of praising and performances. Umunsi wo kwa gatandatu rero na urangira neza, dufata Gogo kuri hoteli twariho na protocole we uyu mukobwa ufite ifoto ye bajya kuryama. So on Saturday, I think it was 31st, Gogo after performance, we went together and she had a rest. Ku cyumweru naho haragera Gogo aririmba izindi ndirimbo ebyiri. The next day on Sunday, Gogo also performed 2 songs. Ko cyari igiterane cy'iminsi 3. Because it was a crusade of 3 days. Bigenda neza rero, dore ukuntu twaje Kampala rero ariho Gogo yaguye. Everything went on well until we came back to Kampala where Gogo died from. Gogo yaje Kampala ku cyumweru, kuri icyo cyumweru aza tuza nijoro, duca twavuye Kakumiro tuza Kampala, dukika Kampala kuwa mbere mu gitondo saa 10. They came in the night of Sunday and reached Kampala early morning on Monday. Tugeze Kampala tujya gushaka ahantu tugomba kuryama birumvikana. After reaching Kampala, we had to look for where we can rest from. Ni ibintu bitana tworoheye nabyo kubera amasaha twari tuziye no kutamenyera igihugu neza. Getting accommodation that time, it wasn't easy because we were not used to the country. Aho twajyaga henshi baratubwira ati nta place hari. Wherever we could reach, it was full. Ariko birangira tubonye aho turyama. Until we got where to sleep. Kuri uwo munsi wo kuwa mbere nimugoroba, that same Monday evening, Gogo yatangiye kugaragaza ibimenyetso by'uburwayi. Gogo started showing signs of illness. Ariko ntibyadukanze cyane kuko ni ibimenyetso by'uburwayi yari asanganywe. But it wasn't a shock to us because it was a usual way of her illness. Yari afite ubumuga bana nabwo, hari n'ikarita ya leta ibigaragaza. She had a disability and there is a card from the government that shows her disability. Yajya fatwa tukavuga ngo byabindi. Murabizi nk'abantu barwara igicuri, you know, hari ukuntu igicuri gifata umuntu mu minota 2 akababaye ubuzima, mu kanya kikongera gutyo akaba yabaho ubuzima gutyo, kuko hari iriya ndwara itagivurwa ngo ikire, nubwo hari n'abayikiza, ariko we ntiyabonetse mu bayikiza icyo gihe. People who know how epilepsy attacks, you know very well that it can attack you for like 2 minutes, 3 minutes, and you get well. And there is no known medication for epilepsy, so she would get well. Kwa kabiri rero noneho cyaramufasha kikajya kimucukusa. So then the following day, on Tuesday, the kind of epilepsy attacked her, and very strong. Nabyo tubona ntibirenze n'ubundi kubyo dusanzwe tubona, kuko twe twagendanaga nawe twajyaga tubona byinshi bitandukanye ku by'uburwayi bwe, wenda kamera zitabashaga kubona. But still, it was the usual way because we were used to that kind of illness, the epilepsy, and we were not shocked. She would get well. Ndiye gisikiza no ku bantu babonye ikiganiro cyanjye nakoze kuri Yago TV show. I remember those who watched the Yago TV show. Hari jambo mutakiriye neza ko rivuga ngo inyuma y'irido hari ibintu mutabonaga ku burwayi bwa Gogo. There's a word he said that behind the cameras there are some things that used to happen in Gogo's life. Nabonye isi itarabyakiriye neza, ndaza gusobanura impamvu nabivuze kuriya. The world did not receive it well, but I'm going to explain about it. Nukuvuga ngo Gogo yararwaye indwara twe twari tuziranyeho nka team. Gogo had an illness that every one of us in the team knew about it. N'abantu bake bari babizi. Very few people knew about it. Ntabwo twigeze twishimira rero ko abantu bamenye ibyo bintu kandi bitavuga ubutumwa, ntacyo bivuze kwivuga ubutumwa ariki. We do not find it necessary to inform the public about her illness. Twakomeje kubihisha. We kept it a secret
because it was not necessary. Niki cyatumye mvuga gutyo ngo byari biri nyuma y'irido kubera ko hari abantu bari batangiye gutangaza ko Gogo yishwe n'igicuri n'uburozi n'ibindi bituma noneho nza kuvuga ati oya dusanzwe tuzi ko nyine yakirwaraga none reka tubibabwire ariko sicyo cyamwishe. Ubu rero muri iki kiganiro turaza kuvugiramo n'ikishe Gogo. In this conversation we shall talk about what exactly killed Gogo, though the first information was about the eclipse. Ubwo rero abantu babonye cyangwa se bakuri iki kiganiro bakanyumva nabi kuri Yago TV show nsabye imbabazi. So singiye wo gukomeretsa wagiye kandi yari donc kuri nge yari mushiki wanjye, yari umukobwa wanjye, yari doctor kubera ukuntu yamfashaga mu buryo bwose. Namwe mu dukurikiye murabizi Gogo yaduhaye ibyishimo. Singiyewe rero warguhindukira ngo nkoresha imvugo zidakwiye kuri Gogo cyangwa ngo ni kumukomeretsa binganya no kwikomeretsa. Wa gatatu ibyo bintu bimufata byakomeje kumufata bikamucugusa none tubona biri kuba buri kanya tugira ubwoba. On Wednesday 3rd of September, Gogo experienced an illness that could make her shake a lot. Twigira inama bigeze mu masaha ya saa moya z'umugoroba ngo reka tujyane umuntu kwa muganga tutamugumisha hano bikaba ibibazo kandi abaganga badufasha. Until it reached 7 p.m. when we decided to take Gogo to the hospital for medication. Tumujyana ku bitaro bya Chengera Doctors. What is the name again? We went to, it is called the Chengera Doctors Medical Center. Yeah, nibyo bitaro twamujyanyeho. Tugeze ku bitaro ntabwo byafashe n'isaha rwose kugira ngo Gogo ave mu mubiri. When we took Gogo to the hospital, it didn't even reach an hour that Gogo was pronounced dead. Bitaro biduha amakuru ko Gogo wacu yamaze kwitaba Imana ku wa gatatu saa 3:30 z'umugoroba. The hospital authorities announced to us that Gogo is dead. Birumvikana n'inkuru ibabaje kandi iteye agahinda. Cha kunyora nnyo. It's so heartbreaking. Iyo nkuru twarayakiriye ariko mu matwi yacu twumvise ari nk'injerere ziri gucura. We had the news but we couldn't believe whether it is really true. Twaratekereje Imana ko Gogo aribwo yaratangiye kujya yakora ari kugeza ubutumwa bwiza kuri niki gitumye umujyana hakiri kare. We started asking ourselves why at this time when Gogo has just started to shine. Twebwe babitwereka ubwa mbere ko apfuye twatekereje ko ari igicuri kimwishe kuko nicyo twari tuzi. The first time they announced Gogo dead, we thought it was eclipse. No kwa muganga aho ngaho bari harugiye kwa muganga bakora estimation ariko batapima umuntu bakanaliza ibimenyetso ngo uno muntu yishwe wenda no kubura oxygene nibyo bari badutangarije imbere ariko nta kizami cyari gikozwe na machine. The doctors estimated that Gogo could have died of epilepsy as a result of respiratory aspiration. Ariko rero tugeze ku yindi minsi yakurikiye twamujyanye mu Lago Hospital gushaka icyamwishe. The next day we decided to take Gogo's body to Mulago for postmortem examination. Tumujyanye yo rero icyamwishe twaratangaye icyo twakekaga dusanga sicyo. So when we got a postmortem report, we found out that what we thought of that killed Gogo wasn't the right cause. Ahubwo tugiye kureba document impapuro baduhaye zavuye mu byuma batubwira ko Gogo yishwe n'ibihaha n'indwara yo kurwara ibihaha. After checking on the report from the doctors and what they told us, it was believed that Gogo died of lung infections. Gogo icyamwishe nicyo tubivugiye hano kuri kamera zingana urya n'isi yose ibyumva mu ndimi zitandukanye undi uzavuga ibitari ibi azababeshya. So in a brief, that is what killed Gogo. Nibiba ngombwa turatacinga hiyo document bigaragaza. If possible, the document is there, we may attach it. Hari ibyambabaje muri iyi nkuru ya Gogo.
There are things that hurt me in this story of Gogo. aya makuru turi gutangaza turi kuyemeranywa n'umuryango wa Gogo kuko bamaze kubona ikishe Gogo. This news we are telling you, we sat with the family of Gogo. Nabo bavuye hano ngira ngo mwababonye. And they are contented. Imbaraga zo kuvugira kuri kamera. They are contented about the news.